بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه نمو gushimira Allah subhanahu wa ta'ala no gusabira amahoro n'imigisha ntumwa Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama nabiwe nabazakomeza kugira ikirenge mu cyabo kuzageza ku munsi w'imperuka. Turakomeza n'isomo ryacu rya fiqh mu gitabo cya Umdatul Fiqh cya Ibn Qudama al-Maqdisi, aho dukomereza ku isomo ryacu rya 49 aho umwanditsi rahimahullah akomereza mu bijyanye n'umuryango wo gukora umutambagiro mutagatifu waba ari umukuru cyangwa se ari umuto, avuga rahimahullah ati babu mahdurat al-ihram, umuryango yise mahdurat al-ihram. Uyu muryango isano ryawo n'umuryango ubanjirije birumvikana, aho ubushize twize uburyo umuntu yinjira muri ihram. Ahangaha amaje kugera muri ihramu yabirangije, ese niki yemerewe ni niki abujijwe. Ni nayo mpamvu umwanditsi rahimahullah n'abanditsi ba fiqh bahita bakurikizaho kumusobanurira icyo yemerewe n'icyo abujijwe muri uyu muryango no muri ibada yinjiyemo. Umwanditsi rahimahullah aravuga ngo wahiya tis'un, izi mahdurat n'iyi miziro yo gukora umutambagiro na bino atemerewe muri uyu mutambagiro we ni ibintu 9. Ibyo bintu 9 abwirizwa kubyirinda, byose bifite amabwiriza abigenga, bikagira n'ibihano bibireba muri byo, nkuko harimo ibidafite ibihano nko kunga indowa muri hijja cyangwa se muri umra nta gihano bifite, usibye ko iyo ndowa nayo nta gaciro iba ifite. Ahangaha no muri ibi ngibi harimo ibyangiza hijja, ari kimwe ari cyo cyo kubonana n'uwo mwashakanye mu mutambagiro mutagatifu cyangwa se muri umra. Ahangaha iyo umra cyangwa se iyi hijja iba yangiritse, hanyuma ibindi bisigaye bitangirwa ikiru, nkuko turi buze kugenda tuyibona aho umwanditsi rahimahullah akomeza kugenda abivuga. Aravuga rahimahullah, aravuga ngo halqu ash-sha'r wa qalmu adh-dhufr. Iya mbere ayifungiye mu bintu bibiri cyangwa se ebyiri za mbere. Iya mbere ni halqu ash-sha'r, nuko kogosha umusatsi muri hijja cyangwa se muri umra. Ibi ngibi ni umuziro utemerewe kuri wa wundi uri muri ibada ya hijja cyangwa se umra, nkuko twabibonye nyuma yuko amaje gufata umugambi wo kwinjira muri ibada ye. Ibi ngibi bibaye umuziro kuri we kuba yabikora, kubera ko ibi byangiza umutambagiro we. Aravuga rahimahullah ngo wa qalmu adh-dhufr, no gutunganya no guca inzara. Gutunganya no guca inzara ibi ngibi ntago byemewe. Gutunganya inzara kuvugwa ni ukuziconga cyangwa se gukuraho ibirimo kubangamira umuntu mu rwara, nko kuba urwara rushobora kuba rufite ibintu birengaho ku ruhande akabiharura. Uku kubiharura no kurushyira ku murongo ibi ngibi ntago byemewe muri hijja, yewe no kuzica muri hijja ntago byemewe, kabone nubwo zaba ari ndende. Ibi ngibi ntago byemewe muri hijja cyangwa se muri umra. N'ubikoze uyu nguyu abakoze umuziro mu miziro yo gukora umutambagiro mutagatifu. umwanditsi rahimahullah aravuga ngo ففي 3 منها دم وفي كل واحد منهما دونها مد الطعام. aravuga ati uku guca inzara nuko kogosha umusatsi bitatu cyangwa se imisatsi 3 cyangwa inzara 3 muri zo, ahangaha niho umuntu yitwa ko yaciye inzara, kubera ko izi nzara n'uyu musatsi, kogosha umusatsi, ibi ngibi byaje mu bwinshi. Ubwinshi muri Islam butangirira kuri 3, kuko mu Cyarabu harimo 1, hakabamo na 2, hakaba 3 ariyo itangirana n'ubwinshi kuzamura. 2 ubusanzwe muri Islam ntago byitwa ubwinshi, keretse mu mategeko y'umwihariko nko mu isengesho ry'imbaga. Ahangaha niho harimo itegeko ry'umwihariko rigaragaza ko 2 ari ubwinshi. Kubw'iyo mpamvu ahangaha ifatwa nk'ubwinshi no mu gukora cyangwa se mu migabane. Ahangaha mu migabane yizungura naho 2 yitwa ubwinshi kuzamura. Kubw'iyo mpamvu iyi mibare cyangwa se aya mabwiriza abiri ariyo ibwiriza ry'isengesho ry'imbaga n'ibwiriza ry'imigabane mu murage, ibi ngibi ni umwihariko. Kubw'iyo mpamvu tongera tukagaruka mu Cyarabu no mu nkomoko y'ururimi ko ubwinshi mu Cyarabu buhera kuri 3 budahera kuri 2. Akaba ariyo mpamvu rero abanditsi rahimahumullah n'abamenyi ba fiqh n'abahanga muri Islam iyo bavuze uyu muryango wo kogosha umusatsi cyangwa se guca
inzara bahera ku mubare 3 kuzamura kubera ko ariho hemezwa ubwinshi akaba ari naho hemezwa imisatsi cyangwa se umusatsi mu ijambo ry'ubwinshi atari ijambo ry'ubuke. Umwanditsi rahimahullah aravuga ati rero iyo aciye inzara 3 kuzamura cyangwa se akase imisatsi 3 kuzamura, ahangaha harimo ikibazo. Ese umuntu akase urwara rumwe akarukata inshuro 3 aciye inzara 3 cyangwa aciye urwara rumwe? Ahangaha igisubizo nuko aciye inzara 3 kubera ko gukata byitwa guca, niyo yongeye gukata byitwa guca, niyo yongeye gukata byitwa guca, kabone nubwo byakorwa ku rutoki rumwe ibyo ngibyo byitwa guca inzara. Ni nkuko nguko aramutse afite n'imisatsi miremire agafata umusatsi umwe akawucamo inshuro 3, iyo awuciye 3 ahangaha yitwa ko ari yaciye imisatsi. Kubw'iyo mpamvu nawe akaba yinjiye muri uyu muziro wo guca inzara no kogosha umusatsi. Ahangaha icyo twavuga nuko kogosha umusatsi bamwe mu bamenyi babona ko atari itegeko rishingiye ku misatsi 3, babona ko atari itegeko rishingiye ku misatsi 3 nkuko turi buze kubibona imbere, cyangwa se nkuko muri hadithi y'intumwa y'Imana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, hadithi muri Bukhari na Muslim, ko intumwa y'Imana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam yarasazwe iri muri hijja, ko intumwa y'Imana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam yarasazwe iri muri hijja cyangwa se iri muri umra. Kandi kurasagwa mu mutwe bisaba ko hari umusatsi mu misatsi igomba gucika kubera ko ikirasagwa ni umubiri. Hanyuma nanone ntabwo twigeze tubona ko intumwa y'Imana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam igeze itanga ikiru cyo kogosha umusatsi muke nk'uwo nguwo. Kubw'iyo mpamvu abamenyi bakabona ko ikirebwa ari umusatsi ufatika nk'umusatsi. Hanyuma inzara zo ni kwa kundi twabivuze, urwara iyo ruciye inshuro 3 ahangaha inzara zo kubera ko ari nkeya kandi byoroshye no kuzirinda, ibingibi bikaba byitwa guca inzara. Naho umusatsi aramutse havuyeho umusatsi muke 1 2 3 4, aha bamenye bakabona ko ntacyo byakangiza. Ibi bikaba ari nabyo by'ukuri, ariko umuyisilamu akwiye kwitwararika mu mabwiriza y'Uwisilamu no mu mabwiriza y'idini ye. Ntago gutandukana kw'abamenyi ari dalili yo kwemerwa kw'ikintu. Ahangaha bamwe mu bantu babitwarana ubujiji mu bijyanye na dalili cyangwa se n'igihamya cy'uko ikintu cyemewe cyangwa kibujijwe muri Islam. Umuntu akitwaza ko abamenyi batandukanye ku kintu nkaho ari dalili. Gutandukana kw'ikintu kw'itegeko hagati y'abamenyi ntago ibi bigaragaza ko ari dalili yuko iki cyemewe n'iki kikaba cyemewe, ahubwo nuko uko gutandukana ari imyumvire itandukanye, ariko kwa Allah subhanahu wa ta'ala hariyo ukuri. Nkuko intumwa y'Imana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ivuga iti idha ijtahada al-mujtahid fa asaba falahu ajran wa idha akhta falahu ajr. Iyo umuntu agerageje kugira ngo abashe gucukumbura itegeko, iyo agerageje akarigeraho akagera ku itegeko nyaryo, uyu ngo afite ibihembo 2. Niyo agerageje ariko akibeshya, habayeho kugerageza yujuje ibyangombwa bimwemerera kugerageza n'amategeko amwemerera kugerageza no gucukumbura itegeko, uyu ngo abafite igihembo 1. Bisobanuye ko babiri iyo batandukanye mu itegeko haba harimo icyanyacyo, hakaba harimo n'ikikosa. Ahangaha icyo dushaka kuvuga niki? Icyo dushaka kuvuga nuko umuntu ntakitwaze ko abamenyi batandukanye mu kintu cyangwa se harimo amagambo 2 cyangwa 3 cyangwa 4 mu ijambo rimwe ngo yitwaze ko ibyo ngibyo ari dalili, igihe yabonye dalili nyadalili imwemeza cyangwa se imubwira icyo ariho. Abantu bashobora gutandukana, ariko amagambo y'intumwa y'Imana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam n'amagambo y'Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala ntago atandukana. Kubw'iyo mpamvu iyo ubonye dalili ugaruka kuri dalili, ukirinda kuvuga ngo abamenyi baratandukanye. Nta yindi dalili ushingiyeho usibye gusa kuvuga ngo abamenyi baratandukanye. Bashobora gutandukana, ariko umwe muri bo agashingira kuri hadithi itari sahihi cyangwa se kuri dalili itari sahihi, undi agashingira kuri dalili ya sahihi. Icyo gihe ntago weho wamenye ko uyu nguyu yashingiye kuri dalili itari sahihi, ntago witwa ko uvuga ko batandukanye, ahubwo uhita ukurikira dalili kubera ko bose batandukanye bashakisha dalili. Kubw'iyo mpamvu weho wabonye icyo bashakishaga, ntago ukiri muri cya gihirahiro bagize abo bamenyi.
bityo rero ibyiza nkuko tubivuze nuko umuntu yirinda kugira icyo akora ku musatsi we. Aha kogosha umusatsi harimo kuwogosha waba ukoresheje igikoresho cyogosha cyangwa se uwopfuye. Hano birangana kuba waba ari umusatsi wo ku mutwe cyangwa se ukaba ari umusatsi wahandi ahariho hose nk'ubwoya bwo mu maso cyangwa se ubwanwa cyangwa impwempwe n'ibindi byose mu bwoya bw'umubiri. Iyo hagize ikivaho ibingibi byose byitwa ko uyu muntu yogoshe cyangwa se yaciye umusatsi. Aha havuzwe umusatsi nko kubaha ijambo ry'Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala, aho nyagasani Allah subhanahu wa ta'ala avuga ati wala tahliqu ru'usakum hatta yablugha al-hadiyu mahilla. Muramenye ntimuzogoshe imitwe yanyu mutabanje gutanga ibitambo, mutabanje gutamba ibitambo byanyu mutambagiro mutagatifu. Kubw'iyo mpamvu ahangaha bigasigara ari itegeko ko kugira ngo umuntu yogoshe umusatsi ari uko agomba kuba amajije gutamba, bisobanuye ngo agomba kuba amajije gukora hijja, amajije kuva Arafa, hanyuma ageze ku munsi w'Eid, kuko ari wo munsi uriho ibyo bikorwa byo kogosha, gutamba n'ibindi bikorwa tuzabona imbere biri ku munsi w'Eid. Ndavuga Eid nkuru mu mutambagiro mutagatifu wa hijja. Hanyuma muri umra ne nyuma ya tawafu, iyo nyuma ya sa'i yamaje gukora sa'i, amaje kugenda hagati ya Safa na Marwa, ubu nibwo abayemerewe gukora bya bindi nko kogosha umusatsi, ari nacyo aheraho. Hanyuma n'ibindi bikurikiraho nko guca inzara. Aramutse ahereye guca inzara mbere yo kogosha umusatsi, aha naho turamubwira ngo wabyishe kandi uguye mu miziro igenga uyu mutambagiro. Ahangaha nkuko twabivuze rero imisatsi yose irangana. Hanyuma n'inzara nazo zaba ari iz'amaguru cyangwa se ari iz'amaboko, amaboko, intoki byose birangana. Zaba ari iz'amano cyangwa se ari iz'intoki byose birangana kuba ari iz'intoki shingiro cyangwa se ari urutoki rw'inyongera. Nko kuba umuntu ashobora kuba afite intoki 6 cyangwa se afite akaregeya n'amano nk'uko nguko, icyo gihe uyu nguyu iyo ari urwara ruri ku ngingo z'umubiri we, igihe atari yaca akaregeya cyangwa se atari yakuraho rirano rya 6, niba kuri kuraho ntacyo bimutwaye, icyo gihe ibi byose byitwa mu nzara ze, no kuba yaruca byitwa ko aciye inzara, ntago byemewe muri Islam. Umwanditsi rahimahullah aravuga ati fa fi kulli wahid mimma dunaha muddu ta'am wa huwa rub'u sa'. Iyo noneho aciye ibiri munsi ya byindi bitatu, aciye urwara arukase rimwe cyangwa se apfuye umusatsi abishaka nta n'impamvu iriho, ahangaha uyu nguyu umwanditsi aravuga ngo agomba gutanga ibyo kurya agaburira abakene, ariyo rub'u sa'. Rub'u sa' ni kimwe cya kane cy'igipimo cya sa'. Igipimo cya sa' nkuko twakibonye mu muryango wa zakatul fitri no mu yindi miryango twagiye tunyuraho yo gutanga ibyo kurya, nuko twasanze ko nko muri zaka twasanze ko sa' ari igipimo kingana nk'ibiganza 4. Ibyo biganza 4 ari cyo bita mud. Iyo bavuze ngo rub'u sa' aba ari cyo bita mud mu bipimo by'intumwa y'Imana Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama, no mu bipimo bya kera mu Barabu. Ibyo bipimo ni ibiganza 2 by'umugabo uringaniye, utari munini cyangwa se ngabe mutoya, hanyuma bidafunguye cyane cyangwa se bitabumbye cyane. Aha niho umuntu afatira iyi mud. Hanyuma nanone twavuze ko atari byo cyangwa se atari byiza ko abantu bimenyereza kugena ibintu mu biro, kubera yuko ibi biro bitandukana bitewe n'ibiryo ku biryo. Ntago ibi saa cyangwa se ibi biganza 4 by'umuceri bingana n'ibiganza 4 by'umunyu, nta nubwo ibiganza 4 by'umunyu bingana n'ibiganza 4 by'itende, nta nubwo iby'itende bingana n'iby'amashaza. Ubishyize ku biro byatandukana. Niyo mpamvu ahangaha abantu ari byiza ko bagerageza gusubira kuri bya bipimo by'intumwa y'Imana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, no kugira ngo badatakaza n'umwimerere w'idini yabo. Hanyuma ikindi, iyo tubigaruye mu biro, kubera ko wenda hari aho iyi saa itazwi n'iyi mudu itazwi, ahangaha abamenyi bakabigereranya nibura n'amagarama 750 cyangwa se hagati y'amagarama 700 n'amagarama 800, ko ariho umuntu yafatira iyi mudu. Kubw'iyo mpamvu iyo umuntu aciye agasatsi kamwe atanga aya magarama cyangwa se iyi mudu imwe, yaca 2 agatanga 2. Iyo bibaye 3, icyo gihe uyu nguyu aba yinjiye mu bogoshe, ahita yinjira mu muryango w'abogoshe nkuko amabwiriza aba abireba. Umwanditsi rahimahullah akomeza avuga ati wa in kharaja fi aynayhi sha'run faqala'ahu.
aha twinjiye noneho mu muryango w'igihe habayeho impamvu ituma uriya musatsi ugiye gucibwa cyangwa se urwara rugiye gucibwa. Ahera ku cyambere avuga ngo umusatsi uramutse umeze mu jisho cyangwa se urutsike urugoyi ruramutse rukoze mu jisho, birasanzwe kandi biramenyerewe ko urugoyi hari igihe rugera mu jisho. Aravuga ati awu nazara sha'ruhu faqatta aynayhi, cyangwa se umusatsi ukamanuka ukamutwikira mu maso, babandi bamera imisatsi ye ikamutwikira mu maso. Aravuga ati awu inkasara dhufruhu faqassahu fala shay'a fihi, cyangwa se urwara rwe rucitse rukamubangamira agakenera kuruca, uyu nguyu naba ngabogoshe iyi misatsi, umusatsi wagiye mu maso cyangwa se ukoze mu jisho cyangwa se wamanutse ugatwikira uburanga cyangwa urwara rukubangamiye, ahangaha iyo umuntu aruciye nta kibazo afite. Ibi tubibona muri hadithi y'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aho Ibn Abbas radiyallahu anhuma avuga ko intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam cyangwa se ko yemereye ko abantu babangamiwe n'urwara cyangwa se n'umusatsi awukuraho kandi ntagire icyo abaza cyangwa se abazwa n'amategeko y'idini. Ibi ngibi kubikora bikagaruka ko byagarutse ku ntumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hanyuma dalili yo kubuza kogosha umusatsi nkuko twabivuze ni aya, nanone hadithi y'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam muri hadithi za Ka'b ibn Ujr radiyallahu anhu, Imana imwishimire, ko yari arwaye inda mu musatsi, yari arwaye inda mu mutwe nyinshi. Muri riwaya itari ya Bukhari na Muslim bavuga ko yari arwaye inda. Hanyuma intumwa y'Imana imunyuzeho, byari muri sulh al-Hudaybiyah, ubwo intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam muri umrat al-Hudaybiyah, intumwa y'Imana imunyuzeho isanga merewe nabi, aramubaza ati aramubwira ati ntago nari nzi ko uburwayi bwawe bukugejeje ahangaha. Arangije aramubwira ngo ogosha umusatsi wawe nurangiza utange ikiru. Aramubwira ngo ogosha umusatsi wawe, hanyuma aramubwira ngo thumma dhbahsha, hanyuma nurangiza ukinje ihene nk'igitambo. Aravuga ati awsum thalathat ayam, cyangwa se usibe iminsi 3, au at'im thalatha awsu, cyangwa se utange ugaburire abakene saa 3, bya bipimo 3. Niba twavuze ko mudu ingana n'amagarama 750 kugera kuri 800, icyo gihe ubu ngubu saa ni mud enye, saa ni mud enye. Kubw'iyo mpamvu iyo agiye kugaburira abakene 6 abaha saa 3 nkuko muri hadithi y'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam ivuga. Bityo niba saa tuvuze ko iri hagati y'ibiro 2 n'igice n'ibiro 3, kubw'iyo mpamvu ari buze gutanga hagati y'ibiro tuvuge ngo hagati y'ibiro 8 n'ibiro 9, hagati y'ibiro 8 n'ibiro 9 nibyo ari buze gutanga. Aramutse atanze 9 kuzamura, aramutse abifite ubushobozi, nibyo byiza kuri we, kugira ngo yizere neza ko yujuje itegeko. Ibirenzeho Nyagasani ayimwandikira nk'isadaka ye mu masadaka yatanze kuri wa wundi. No kuvuga ngo rero iyo umuntu yogoshe umusatsi kubw'impamvu nkuko bigaragara muri hadithi ya Ka'b ibn Ujr, nuko uyu nguyu nta cyaha afite, ariko agomba gutanga ikiru cy'uriya musatsi cyangwa se urarwara yaciye kubwo impamvu. Hanyuma aha impamvu ziri mu bice bibiri. Hari impamvu iri kurwara nk'urwara cyangwa se umusatsi nk'umusatsi. Izi mpamvu ebyiri ziri kuri runo rugingo rwabujijwe gucibwa, ariko rukaba ari rwo rwajeho impamvu izi ngizi. Iyo uzogoshe cyangwa se uziciye ntacyo usabwa, kubera ko ukuyeho ikikubangamiye. Urugero, urwara rushobora kuba rwacitse, rwavunitse, rukinjira mu nyama, rurimo rurakubabaza. Urunguru kuruvanamo no kuruca neza kugira ngo ruve mu nyama, ugaca ahakenewe kugira ngo iki kibazo ufite kirangire gusa. Ahangaha ntabwo twitwa ko tuvuga ko uyu muntu yagiye mu kibazo. Cyangwa se nkuko nguko umusatsi uramutse wenda urugero umusatsi urimo guhunguka, ararwaye, umusatsi urimo urahunguka cyane, akakenera kuwogosha, uyu nguyu nta kibazo afite. Ariko iyo hari ikindi kibazo ufite kugira ngo ugikemure, ari uko ukuraho umusatsi cyangwa se uca urwara, ahangaha niho tukubwira ngo ugomba gutanga ikiru. Nk'urugero, ashobora kuba wenda arwaye nk'izo nda, kandi umusatsi nuvaho inda nazo ziri buze kugenda, ariko umusatsi ntago ari urwaye, ahubwo n'inda arwaye ku mubiri we. Icyo gihe yogosha umusatsi, tukamubwira tuti uratanga ikiru, kubera ko uburwayi ntago bwari buri ku musatsi, ahubwo bwari buri mu musatsi cyangwa se bwari buri ku mubiri, ariko kugira ngo ubwikize nuko byabaye ngombwa ko ukuraho umusatsi. Umwanditsi rahimahullah
aravuga ati rero iyo byabaye kubw'impamvu uyu nguyu ntacyo asabwa n'amategeko. umwanditsi rahimahullah akomeza avuga agira ati athalith, iya gatatu, iya mbere twayibonye ni ukogosha umusatsi, iya kabiri tubona ko ari uguca inzara. aravuga ati athalith, iya gatatu noneho lubsul makhit illa alla yajida izaran, iya gatatu ni ukwambara imyenda idoze ku kigereranyo cy'urugingo rw'umubiri. ibi nibyo byitwa kudoda. nkuko twabisobanuye ubushize, ntago kudodwa ari uko hagomba kuba harimo indodo, nkuko hari ababisobanura nabi bakavuga ngo kwambara umwenda urimo indodo. umwenda ntago uba umwenda usibye ko uba urimo indodo. muri kino gihe tugezemo imyenda hafi yose iba ari imyenda y'indodo, iba irimo n'indodo. icyo gihe rero ntago kwambara umwenda byitwa ngo ni ukwambara umwenda urimo indodo, ahubwo ni umwenda udoze. no kudoda abamenyi basobanura ko ari ukudoda cyangwa se kwambara umwenda ukozwe mu kigereranyo cy'urugingo mu ngingo z'umuntu, yaba ari urugingo ruto cyangwa se ari ingingo nini. ibyo byose byitwa ko umwenda udoze, nko kuba yaba ari urugingo ruto nkaga cyangwa se ari ingingo nini nk'ikanzu. icyo gihe ibyo byose byitwa ko uyu ari umwenda udoze, kubera ko udoze ku kigereranyo cy'urugingo, rwaba ari urugingo runini cyangwa se urugingo rutoya. bityo iyo yambaye uyu mwambaro, uyu nguyu asabwa kuwukuramo. iyo atawukuyemo aguye mu cyaha cyangwa se aguye muri mahadhir za ihram, muri mahdhurat za ihram, abaguye mu miziro yo kuba umuntu ari mu mutambagiro mutagatifu. umwanditsi rahimahullah aravuga ati keretse aramutse nta mukenyero yabonye akambara ikanzu, ipantaro nako. aramutse nta mukenyero yabonye, uyu nguyu bikaba ngombwa ko yambara ikanzu, uyu nguyu ipantaro ntacyo bitwaye, kubera ko muri hadithi y'intumwa y'Imana Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama igaragaza ko wa wundi utabashije kubona umukenyero yemereye kwambara ipantaro. ni nk'uko nguko atabashije kubona umwitero yakambara ishati cyangwa se akambara umupira, cyangwa se akaba yafata ikanzu ariko ntayambare nk'ikanzu. niba bishoboka ko iyo kanzu yayitwikira akayitwikira, nk'uko bigaragazwa n'abamenyi muri kino gihe tugezemo, ko umuntu aramutse urugero ari mu ndege yibagiye gukuramo imyenda ya ihramu, hanyuma akagera kuri miqati, bikaba ngombwa ko afata niya, ahangaha ikanzu arivanamo akayitwikira hejuru, hanyuma hasi agasigara yambaye ipantaro kugeza igihe ari buze kugerera kuri ya myambaro ye, hanyuma agafata umwambaro we akawambara nk'uko akagombye kuwambara. aha bigaragara muri hadithi y'intumwa y'Imana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ko intumwa y'Imana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam yarabajijwe ngo madha yalbasa al-muhrim min athiyab, umuntu uri muri ibada ya hijja na umra, ese ya Rasulullah yambare iki mu myambaro? intumwa y'Imana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam irabwira iti la talbasul qums, muramenye ntimukambare amakanzu, wala al-amaim cyangwa se ngo mwambare ibiremba, wala sarawil, ntimuzambare n'amapantaro. akomeza kuvuga n'indi myenda itambarwa, arangije aravuga ati aravuga wala al-khifaf, aravuga cyangwa se ngo mwambare khof mwambaro wambarwa mu birenge umeze nk'amasogisi, urinda imbeho ukarinda n'imyate. uyu mwambaro bawambaraga iyo bari ku ngendo inshuro nyinshi cyangwa se batari no ku ngendo, ukambarwa nko mu mwanya w'inkweto kuri uyu munsi turiho. ariko uyu mwambaro uyu none ahangaha hari uburyo bubiri, hari ukuba wambawe nk'inkweto, hari no kuba wambawe nk'amasogisi. izabaga zambaye nk'inkweto ni khofu zabaga zifite taro, izo ngizo zari zimenyerewe ku gihe cy'intumwa y'Imana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, usibye ko zari nkeya cyane. naho izindi zambarwaga nk'uko twagereranya n'amasogisi y'uyu munsi, kubera ko barazambaraga barangiza bakarenzaho na kamambiri cyangwa se sandari. ibyo ngibyo bikaba ari imyambaro yambarwaga mu birenge. uyu aba ari umwambaro urenze utubumba mpore, cyangwa se isogisi rirenze utubumba mpore. ni kubw'iyo mpamvu intumwa y'Imana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam yavuze iti keretse umwe muri mwe utazabona na alayni, natabona inkweto ebyiri, kamambiri ebyiri cyangwa se sandari ebyiri, aravuga ngo falyalbis khuffaini, ajye yambara noneho khofu ebyiri, aravuga ngo waliyaqta'uhuma asfala min al-ka'bayn, hanyuma azice ibirenze utubumba mpore bizamuka abiceho, hanyuma asigare azambaye ziri munsi y'utubumba mpore, kubera ko atabonye khofu. ni nk'uko nguko iyo atabonye imyenda
agomba kwambara ipantaro cyangwa se akambara ibyo yabashije kubona, kubera ko ntago wavuga ngo agende yambaye ubusa nkuko muri jahiliya bakoraga hijja na umra bambaye ubusa, hanyuma ngo uvuge ngo nawe ari bwambare ubusa, ahubwo yambara imyenda abonye. Kandi nanone abamenye bakagaragaza ko iyo abuze imyenda kuyibura, ahangaha nawe uyu nguyu ntaki mureba muri ya mabwiriza areba ibihano by'abarenze ku mategeko no ku miziro yo gukora umutambagiro. umwanditsi intumwa Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam muri hadithi turangije irangira ivuga ngo wala talbasu min thiyabin shay'an massatuhu za'faranin wala alwaras. Aravuga ati nanone muramenye ntimuzambare imyenda yagiyeho na za'faran n'ibihumura na waras nabyo n'ibihumura cyangwa se twibu mu yindi riwaya. Kubwiyo mpamvu n'ibintu n'imyambaro yagiyeho ibihumura nayo ntago yemewe nkuko turi buze kwibona mu bindi bizira kuri wa wundi uri mu mutambagiro mutagatifu. umwanditsi rahimahullah aravuga ati rero iyo atabonye umukenyero yambara ipantaro. Aravuga ati awla yajida na'alayn cyangwa se akabura kamambiri ebyiri cyangwa se sandale ebyiri, falyalbas khuffaini ajye yambara za khofu ebyiri nkuko twavuze muri hadithi sahih kuva ku ntumwa Imana Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Aravuga ati ajye yambara khuffaini hanyuma azikate nkuko twabivuze hejuru. Hanyuma umwanditsi rahimahullah aravuga ngo wala fidyata alayhi, kandi uyu nguyu nta cyo aba asabwa mu mategeko cyangwa se mu bihano bireba abishe amabwiriza agenga umutambagiro. Arangije rahimahullah aravuga ati arwabi iya kane muri ya miziro kuri wa wundi uri muri hijja cyangwa se muri umra. Aravuga ngo taghtiyatur ras ni ugutwikira umutwe, wal udhnani minhu. Aravuga ati n'amatwi abiri abarirwa mu mutwe, ariko icyo kuri nuko amatwi ntago abarirwa mu mutwe. Amatwi abarirwa mu mutwe mu gutawaza, ariko ubusanzwe ntago amatwi abarirwa mu mutwe ngo ko umuntu watwikiriye umusatsi n'umutwe ashyirwemo watwikiriye n'amatwi cyangwa se watwikiriye amatwi ngo bavuge ngo atwikiriye umutwe. Kubw'iyo mpamvu ntago byemeye ko umuntu atwikira umutwe, ariko amatwi ashobora kuyatwikira ntacyo bitwaye. Ariko nkuko twabivuze aramutse atayatwikiriye nibyo byiza kurushaho, ni nabyo bimushyira ahera muri ibada ye, ni nabyo bimukura mu rujijo no kumushyira kure n'abandi bazamwibazaho bamubwira bati twikurura, ati ntacyo bitwaye yirirwa asobanura nkaho yakoze ibada ye uko bishoboye kandi ari na kure ya bya bindi byose bimutera gushidikanya muri ibada ye. Umwanditsi rahimahullah aravuga ati al-khamis iya gatanu at-tib fil badan wa thiyab. Iya gatanu ni ibihumura ku myambaro no ku mubiri. Ibihumura ku mwambaro no ku mubiri ibingibi ntago byemewe, kubera ko biri muri hadithi y'intumwa Imana Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama. Muri hadithi sahihi kuva ku ntumwa Imana Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama kuri wa wundi wari wapfuye mu mutambagiro mutagatifu w'intumwa Imana Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama yakandagiwe n'ingamiya. Hadithi iri muri Bukhari na Muslim. Intumwa Imana Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama yaravuze ngo wala tukhamiru ra'sahu, muramenye ntimuze gutwikira umutwe we. Ari na dalili ibuza gutwikira umutwe, nkuko no muri hadithi no muri aya Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala naho abuza gutwikira umutwe. Afwan, muri aya ntago harimo gutwikira umutwe, ahubwo harimo kubuza kogosha umusatsi. Hanyuma muri hadithi iravuga iti intumwa Imana itangira ivuga iti wala tukhamiru ra'sa, muramenye. Kandi ni muri hadithi ndende iravuga ngo muramenye ntimugatwikire umutwe we. Aravuga ati فإنه يبعث يوم القيامة ملبيا, kubera ko uyu nguyu azazuka ku munsi w'imperuka arimo avuga talbiya, avuga ati labbaik Allahumma labbaik, nkuko tubibona mu zindi hadithi ko umuntu azazukira mu byo yapfiriyemo. Umuntu azazukira mu byo yapfiriyemo. Uzapfa ari mu busambanyi wal iyadhu billah, Imana ibidushyire kure, azazuka arimo ashakisha abagore cyangwa se abagabo. Uzapfa yararimo anywa inzoga, azabyuka ashakisha amacupa n'ibibindi n'ibindi nk'ibyo bibikwamo inzoga. Ni nkuko nguko uzapfa ari muri ibada, azazuka nawe ari muri ibada, azuke ameze nk'uwicuye, kubera ko gupfa ni hagati yo ni nko kusinzira no gukanguka. Icyo usinziye urimo iyo wicuye nicyo cya mbere kigaruka iyo cyari kikuri ku mutima koko nyakukuba ku mutima. Ni nkuko nguko rero no muri ibada intumwa Imana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ivuga ngo
فإنه يبعث يوم القيامة ملبيا azazuka ku munsi w'imperuka arimo yikiriza impamagaro yo gukora umutambagiro. Ni bushra cyangwa se ni inkuru nziza yuko uyu muntu azaba ari mu bantu bo mu ijuru. Intumwa y'Imana umwanditsi rahimahullah aravuga ati rero uyu nguyu uri muri uyu mutambagiro aramenye ntagafate ibihumura ngo abishyire ku mwenda we cyangwa se abishyire ku mubiri we. Aha hinjiramo n'ibindi bikoresho byose bikoreshwa nk'ibihumura, kabone nubwo byaba atari umwihariko ku bihumura nk'imwe mu miti yoza mu kanwa cyangwa se mu masabune yo gukaraba cyangwa mu mavuta yo kwisiga. Iyo aya mavuta arimo ibihumura, iya ngaya n'aya masabune n'iyi miti yo koza mu kanwa n'ibindi, kabone nubwo byaba ari n'amazi yo kwiyuhagira, aya ngaya ntago biba byemewe ko uyu muntu ayakoresha, kubera ko iyo amaze kwinjira muri ibada no gufata ihram agomba kuba kure y'ibi byose, no kuba kubifata abyemererwa mbere ihram, ariko iyo amaze kwinjira muri ihram ntago aba yemereye kuba yagira icyo akoraho muri ibi ngibi. Umwanditsi rahimahullah akomeza avuga ati asadis, iya gatandatu aravuga ngo qatlu sayd albar, ni uguhiga umuhigo w'inyamaswa z'umusozi, guhiga mu mihigo y'inyamaswa z'umusozi. Iyo umuntu yishe inyamaswa mu nyamaswa zihigwa mu nyamaswa z'umusozi, uyu nguyu aba yinjiye mu miziro yo gukora umutambagiro mutagatifu. Hadithi cyangwa se dalili ni hadithi y'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aho intumwa y'Imana ivuga ko Islamu cyangwa se umuntu uri muri hijja cyangwa se muri umra, uyu nguyu ntago yemerewe guhiga. Hanyuma aya Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala akavuga ati wahurrima alaykum as-sayd al-barri ma dumtum hurma, ati kandi mwaziririjwe kuba mwahiga inyamaswa z'imusozi igihe cyose mukiri muri ihram zanyu. Kuba muri ihram ni ukuba muri uwo mutambagiro mutagatifu wanyu. Iyo umuntu rero afite iyo niya ntago yemereye kuba yagira inyamaswa ahiga mu nyamaswa z'imusozi. Aha kuvuga inyamaswa z'imusozi nuko hemerewe inyamaswa zo mu nyanja, inyamaswa zo mu mazi, izi zikurwa mu nyamaswa z'imusozi. Hano hagasigaramo ikibazo, hari inyamaswa zitwa ngo ni barumai, ni iz'imusozi kandi n'izo mu mazi. Ni ukuvuga ngo ishobora kuba mu mazi, ishobora no kuba imusozi. Izo ngizo ese bimeze gute? Zirahigwa cyangwa ntizihigwa? Ahangaha ibyiza ni ukuzirinda, keretse iyo ziri mu zo turi buze kubona muri za zindi zemerewe ko umuntu yemerewe kuzihiga, ariko ubusanzwe ibyiza ni uko umuntu azirinda kandi akazijya kure kugira ngo akomeze gutunganya ibada ye na hijja ye. Umwanditsi rahimahullah aravuga ati wahuwa ma kana wahshiyan mubah. Izi noneho ni izihe? Ni za zindi ziba ari inyamaswa z'imusozi ariko zikaba zemewe kuribwa. Ni inyamaswa z'imusozi zemewe kuribwa. Aravuga ati fa amma sayd al-bahr, naho ibijyanye n'ibihigo y'inyanja, no kuvuga uburobyi. Umwanditsi rahimahullah aravuga ati wal ahli, cyangwa se inyamaswa zo mu rugo. Izo mu rugo ni amatungo yororwa mu rugo. Aravuga ati wama haruma akluhu fala shay'a fi, na za zindi zose zemerewe ko umuntu ziziririjwe ko umuntu azirya, izo ngizo ntacyo zitwaye. Ahangaha harimo ibintu. Icyambere mu byo tubona muri iri jambo, mu bitagaragara neza ariko biri muri iri jambo, ni uko icyambere inyamaswa zitaribwa, izi ngizi ntago zinjizwa mu mihigo, kubera ko iyo umuntu agiye guhiga ajya guhiga kugira ngo arye inyama, ntago rero ajya guhiga ibitemerewe kuribwa. Kubw'iyo mpamvu iyo yishe ikitemerewe kuribwa cyangwa se akakica ariko abizi neza ko kitemerewe kuribwa, uyu ngo ntago tumwita ko yahize. Ariko aramutse yishe inyamaswa yarazi ko iyo nyamaswa ihigwa, yamara kuyica cyangwa se azi ko iribwa, yamara kuyica bamugeraho bakamubwira bati iyi ngiyi ni haramu kuyirya, uyu ngo turamubwira ngo uratanga ikiru, kubera ko weho wagiye kwica uzi ko ugiye kwica umuhigo wo kurya, nyuma uza kumenya ko uyu ari umuziro. Kubw'iyo mpamvu turagendera ku mugambi wawe, kubera ko umugambi we ni uwahize, n'amabwiriza amureba n'amabwiriza y'umuntu wahize. Ikindi, aha inyamaswa zitaribwa harimo inyamaswa z'inkazi. Inyamaswa z'inkazi, izi nyamaswa zo zemerewe kwicwa, kubera ko muri hadithi y'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam arimo avuga mu nyamaswa cyangwa se mu byicwa umuntu yaba ari muri
hijja cyangwa se atari muri hijja, yaba ari mu mbibi za haramu cyangwa se ari hanze y'imbibi zazo, n'umwe Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam yavuze ngo ni 5 fawasiq, ni inyamaswa eshanu zangiza. Muri izo nyamaswa eshanu n'umwe Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam yashyizemo n'imbwa iryana. Ubusanzwe imbwa iyo itaryana cyangwa se iri mu rugo, iyo ngiyo nayo ifata hukumu muri ahkamu z'amatungo ari mu rugo, nayo irindwa, ntago izifata iribwa, ahubwo izifatwa mu kubana nayo, usibye ko hari umwihariko igenda ihabwa nk'inyamaswa. Ni nk'uko nguko ipusi iri mu rugo cyangwa se izindi nyamaswa mu nyamaswa zibana n'abantu mu rugo, iyo irimo hari amabwiriza iba yemerewe, hari n'ibyo iba ifite umuziro. Iyo ifite imiziro, naho iyo nta miziro ifite, iyo ngiyo nayo ibifatwa nk'amatungo yo mu rugo. Ahangaha iyo izo nyamaswa rero ari mu nyamaswa z'inkazi, uyu muntu yemerewe kuyica, yaba ari muri hijja cyangwa atari muri hijja, yaba iyi nyamaswa yamuteye cyangwa se itaramutera. Ntago iyo umuntu abonye intare cyangwa se ingwe cyangwa se igisamago cyangwa impyisi cyangwa ikirura cyangwa n'izindi nyamaswa mu nyamaswa z'inkazi zihiga, ahangaha ntago avuga ngo ndategereza mpaka ibanze inyatake, nimara kunyataka mbone kuyica, ahubwo uyu nguyu yemererwa guhita ayica, cyangwa se inzoka n'izindi nyamaswa mu nyamaswa zisabwa kwicwa. Ahangaha rero izi ngizi iyo bibaye ngombwa ko iyo azibonye zo kuzica ntacyo bitwaye kandi biremewe, ahubwo anabwirizwa kuzica, kubera ko bizwi neza ko izi nyamaswa zikurikira abantu cyangwa se zigahiga abantu. Hanyuma ikindi nuko iyo iyi nyamaswa uyishe, kuvuga ngo guhiga bisobanuye ko utahize akica inyamaswa nko ku mpanuka cyangwa se inyamaswa imusagariye bikaba ngombwa ko kwikiza ari uko ayica, uyu nguyu ntago yinjira muri iyi miziro, kubera yuko uyu nguyu yitabaye. Nk'urugero, umuntu ashobora kuba atwaye imodoka nk'isha ikamwinjirana akayigonga, uyu nguyu ntago yitwa ko yinjiye mu muziro, kubw'iyo mpamvu uyu nguyu ni impanuka yagize. Cyangwa se ishobora no kumwataka ishaka ifite nk'ikindi kibazo igashaka nko kumwihoreraho, uyu nguyu iyo ayishe nta kibazo aba afite. Ariko ahangaha abamenyi baravuga bati wikuraho ingorane bingana n'ibito bishoboka. Uramutse kuyikubita inkoni yagenda nta kigutwaye, ahangaha ntago ubwirizwa kuyica, ahubwo uyikubita inkoni kugira ngo igende. Ni nk'uko nguko aramutse hari nk'amasene yuzuye nko mu muhanda cyangwa se utundi dukoko mu bikoko biribwa, utwaye nk'imodoka bikangombwa ko uri buze kubinyuramo ukabikandagira, ahangaha ntabwo tukubwira ngo uri buze gutanga ikiru kubera ko wishe inyamaswa mu nyamaswa zihigwa, kubera ko utazihize, ahubwo zabaye ngombwa cyangwa se byabaye ngombwa ko uzica. Ahangaha umwanditsi rahimahullah akomeza noneho avuga ati asabi, icya karindwi muri bya bindi bizira, aravuga ngo aqdu an-nikah, ni ukunga indoa. Kunga indoa ntago byemewe muri Islam, ni nkuko no kurambagiza muri hijja bitemewe, no kurambagizwa ntago byemewe. Ikindi no kungisha indoa ntago byemewe, no kungishwa indoa nabyo ntago byemewe kuri babandi bari muri hijja n'abandi bari muri umra. Iyo abantu bari muri ibada ntago byemewe ko hari icyo bakora muri ibyo ngibyo, yaba ari ku ruhande rw'igitsina gore yaba ari no ku ruhande rw'igitsina gabo, hose ntago byemewe. Ariko uyu muziro nta kiru ugendana nacyo, nkuko ibindi byose tuzabona ibyiru byabyo turi buze tuzabibona mu muryango w'imbere. Twanze kubyinjiramo none ahangaha kugira ngo isomo ritaba rirereye cyane, tuzabyinjiramo tugeze mu muryango wabyo, kuko niwo muryango ukurikira uyu muryango turimo. Ahangaha rero umwanditsi aravuga ati fala fidyata fi, uyu nguyu iyo yunze indoa ye ntago yemerwa, cyangwa se ungishijwe indoa cyangwa se uhagarariye indoa, ubuhagararizi bwe ntago buba bwemewe, biba ari fasid kuri we, ntago byemewe. Ariko nanone nta kindi kiru asabwa, nta nubwo na hijja ye yangirika. Ariko aramutse yunze iyi ndoa nyuma y'umutambagiro akabonana n'ura mugore, abangaba tubabwira ko bakoze amahano, baba bari hafi yo kuba bakoze ubusambanyi. Aba umuyobozi w'Abayisilamu areba ihali yabo, byaba ngombwa akabagenera ibihano mu bihano bigenerwa abegereye icyaha cyangwa se abakoze ibijya gusa n'icyaha n'umuziro. Umwanditsi rahimahullah aravuga ati athamin, naho icya munani aravuga ati al-mubasharatu lishahwati fi ma duna al-farj,
ni ukubonana cyangwa se kwishimisha kubashakanye ariko hatabayeho kubonana kuguhuza ibitsina. Iyo hatabayeho ukubonana kuguhuza ibitsina, ibi ngibi nibyo bita ngo no kwishimishanya ariko biri munsi yo kubonana, nko kuba bakinishanya, nko kuba basomana, nko kuba bakoranaho. Ibyo ngibyo byose no kuba baganira amagambo azamura ibyiyumviro by'umubiri, ibi ngibi byose byinjira muri uyu muryango. Ibi ngibi nabyo ntago byemewe kuri wa wundi uri mu gukora umutambagiro mutagatifu. Iyo abikoze uyu nguyu aba arimo agabanya agaciro ka hijja ye na ibada ye. Aravuga ati fa in anzala biha fa fiha badana. Aravuga ati naramuka akoze ibi ngibi bikarangira asohotswemo n'amasohoro, uyu nguyu umwanditsi rahimahullah aravuga ngo agomba gukinja ingamiya. Ahangaha as-sahih wallahu a'lam nuko ari agomba gukinja ihene, kubera ko ni umuziro mu miziro nk'indi miziro, nkuko tuzayibona imbere tugera mu byiru bigomba gutangwa kuri wa wundi wakoze amahano mu mahano azirijwe muri hijja. Uyu nguyu akinja ihene, keretse kuri bya bindi birimo ibirenze ihene, nko kubonana cyangwa se nko kwica umuhigo n'ibindi nk'ibyo ngibyo. Iyo uwo muhigo ugereranyijwe hagasangwa uri hejuru y'ihene cyangwa se uri ku kindi kingana nk'ingamiya cyangwa se nka n'ibindi, icyo gihe biba ngombwa ko uyu muntu aribwo agikinja. Ariko uyu muziro ni umuziro ukiri mu miziro mitoya, ikiri ukuri nuko adakinja ingamiya ahubwo akinja ihene, wallahu a'lam. Hanyuma umwanditsi rahimahullah aravuga ati wa illa fafiha sha, ati naho iyo atasotswemo n'intanga, uyu nguyu akinja intama cyangwa ihene. As-sahih nuko aba bose bakinja ihene cyangwa se intama, kubera ko baguye mu miziro y'umutambagiro mutagatifu. Hanyuma iyo byarenze aho ngaho hakabaho imibonano, nibwo bimukira mu bindi bihano biri hejuru. Umwanditsi rahimahullah aravuga ngo atasi al-wati, icya cyenda ari nacyo cya nyuma, aravuga ngo ni ukubonana imibonano mpuzabitsina. Aravuga ati uku kubonana, aravuga ati fa in kana qabla tahallul al-awwal afsada al-hajj. Iyo uku kubonana kubaye mbere yuko habaho icyitwa tahallul al-awwal, tahallul al-awwal ni ukuvuga ngo iyo ibi bibaye mbere yuko uyu muntu ava muri ku munsi w'irayidi, cyangwa se ubundi ku munsi w'irayidi nibwo haba ibikorwa byitwa tahallul al-awwal. Ni bihe? Ni bya bikorwa ku munsi w'irayidi, birimo gutera amabuye, birimo kogosha umusatsi, birimo gutamba ibitambo no gukora tawaful ifada. Ibi ngibi hamwe bijyana na sa'iya. Ibi ngibi muri bino bikorwa iyo umuntu akoze bibiri muri byo kuri uyu munsi w'irayidi, iyo umuntu akoze bibiri muri byo, uyu nguyu abavuzweho cyangwa se yitwa ko yakoze tahallul al-awwal, aba yakuyeho igice kimwe cy'umuziro mu miziro yaraziririjwe. Iyo akuyeho igice kimwe mu bice by'imiziro yaraziririjwe, asigara ibintu byose abyemerewe usibye gusa kubonana n'umugore we. Noneho ahangaha umwanditsi rahimahullah aravuze ati iyo abonanye n'umugore we mbere yuko akuraho iki gice cy'umuziro, yarakiri mu muziro wuzuye 100%, uyu nguyu hijja ye iba yangiritse, iba inapfuye. Uyu nguyu aravuga ngo wa wajibu al-mudi, naho itegeko rimureba nuko agomba gukomeza agakora umutambagiro mutagatifu muri wa mutambagiro we wangiritse, wa hajja min al-qabil, hanyuma akazategekwa kwishyura hijja umwaka utaha cyangwa se ubutaha igihe azabonera ubushobozi. Ariko ahangaha iyo afite ubushobozi ni itegeko ko agomba kuyikora umwaka ukurikiyeho. Iyo afite ubushobozi ni itegeko yuko agomba kuyikora umwaka ukurikiyeho, kubera ko ibada ya hijja cyangwa se umra yangiritse hari ubushobozi, nuko aqrabul waqti aribwo umuntu ayikora, atemererwa kurenga umwaka, nkuko bigaragazwa n'abamenyi mu bijyanye no gusobanura imitambagiro mito intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam ubwo yasubizwagayo ku mutambagiro wa Hudaybiyah, hanyuma agaruka muyo bise ngo ni umratul qada mu mwaka wa 7 nibwo yagarutse gukora umutambagiro. Bityo iyo ugaruwe cyangwa se habayeho impamvu ituma hijja cyangwa se umra yawe yangirika, ufite ubushobozi ugomba kuyishyura mu gihe cya hafi gishoboka cyo kuba ugomba kwishyuramo iyo hijja cyangwa se iyo umra.
kubw'iyo mpamvu rero hari ubushobozi tumutegeka umwaka ukurikiyeho. Iyo nta bushobozi afite, igihe cyose azabubonera azaba ari itegeko kuri we kujya kwishyura ya hijja yabanjije atayemereye kandi no kuyikereza. Aravuga ngo wa alayhi albadana, nanone kandi aganategekwa no gucinja ingamiya kuri cya gikorwa yakoze. Ni ukuvuga ngo afite ibihano bitatu. Icya mbere ni uko hijja ye yangiritse, icyo nicyo cya mbere. Icya kabiri ni uko ategekwa kwishyura iyo hijja fi aqrab waqt, mu gihe cya bugufi gishoboka azabasha kwishyuramo. Icya gatatu ni uko uyu nguyu ategekwa no gukinja ingamiya kubera uyu muziro aba yakoze. Hanyuma umwanditsi aravuga ati wa in kana ba'da tahallul al-awwal, naho iyo bibaye nyuma yuko avuye ku munsi w'Eid yakoze bibiri mu bikorwa bine bikorwa kuri uriya munsi nkuko twabivuze, uyu nguyu aba yakoze icyo bita tahallul al-awwal. Ibindi byose aba byemerewe usibye ko gusa abasigaje kubonana n'umugore we n'ibyo abatemerewe. Hanyuma aba iriya minsi yindi nkuko bimenyerewe mutambagiro ayimara muri Mina, yaba ari ibiri cyangwa se itatu, ibiri kuri wa wundi wihuta n'itatu kuri wa wundi utihuta, ayimara ari Mina. Hanyuma yamara kuva Mina ahangaha akaba arangije noneho ibada ye mu buryo bwuzuye. Iyo abikoze rero nyuma yuko akoze tahallul ya mbere, ariko mbere yuko ava Mina, ahangaha umwanditsi aravuga ngo fafihisha, uyu nguyu asabwa gukinja ihene, hanyuma ntago hijja ye yangirika, ntago hijja ye yangirika. Umwanditsi rahimahullah yongeramo ijambo aravuga ngo wayuhrimu min at-tan'im liyatufa muhrima, hanyuma asabwa kujya tan'im gukora gufata indi niya kugira ngo najya gukora ya tawafu ye ya wada azayikore ari muhrim, azayikore nawe akiri muri ibada cyangwa se akifatwa nk'umuntu uri muri ibada. Ariko asahihi nuko ntago ategekwa gusubira tahrim kubera ko nta dalili ihari igaragaza ko ategekwa gusubira tan'im kujya gukora gufata niya ye bundi bushya, ahubwo akomeza ibada ye akicuza, yarangiza akakinja iyo hene kubera ko aba yaguye mu muziro ariko atari umuziro ugeze aho kwangiza hijja. Hanyuma umwanditsi rahimahullah aravuga ngo wa in wata'a fil umrah, naho iyo akoze imibonano mpuzabitsina muri umra ye aravuga ngo afsadaha wa alayhi sha, iyi umra ye iba yangiritse kandi asabwa gukinja ihene. Wala yafsudu nusuk bighayrihi, kandi ntago hijja cyangwa se iyi ibada yaba ari hijja cyangwa se umra nta kindi mu miziro cyangiza usibye iki cyo kubonana imibonano mpuzabitsina kubashakanye, imibonano mpuzabitsina kubashakanye. Umwanditsi rahimahullah aravuga ati wal mar'atu karrajul, naho umugore nawe ameze nk'umugabo muri ibi byose no muri izi ibada zose. Aravuga ati illa anna ihramaha fi wajhiha, ati usibye ko we imiziro ye iba iri mu buranga bwe. Bityo icyo asobanuye nuko umugore we icyo adakora ni ugutwikira uburanga nkuko umugabo adatwikira umutwe, nkuko bigaragara kuva kwa Ibn Umar radiyallahu anhuma, Imana imwishimire ko yavuze ko ihramu y'umugabo iba mu mutwe, hanyuma iyo umugore ikaba cyangwa se imiziro y'umugabo ishingiye ku mutwe, hanyuma iyo umugore igashingira ku buranga bwe. Nahangaha naho harimo hadithi yindi kuva ku ntumwa y'Imana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, aho intumwa y'Imana ivuga ngo la tantaqibu almar'atu almuhrima wala talbas alqaffazaini, ko umugore uri muri ihram cyangwa se uri muri ibada ye ntago yambara niqabu, nta nubwo yambara ga zo mu ntoki. Aha izi ga zishobora kuba zifatwa cyangwa se zaragennye intoki cyangwa se zitaragennye intoki zimeze nk'amasogisi, izi nazo ntago azemererwa. Hanyuma hari indi myambaro y'Ubuyisilamu bwageneye umugore kandi bukanamwemerera, ariyo nk'iyingi niqabu, cyangwa se niqabu ni iyi ninja, iyingi bambara bagahisha mu maso hagasigara amaso ariyo areba. Iyi ni imyambaro ya Kisilamu, ariko iba itegeko, ntago iba itegeko, ahubwo ihora ari umugenzo w'intumwa y'Imana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, keretse habayeho impamvu ikomeye nko kuba umuntu ashobora kuba ageze nko mu bantu babangizi cyane, kandi kumubona bashobora kumukoraho ubwangizi, bityo agategekwa guhisha uburanga bwe nko kuba afite ubwiza bukabije. Aha icyo gihe nibwo twamubwira ngo ni itegeko kuri abo ngabo gusa, ariko nugera ahandi ntago biba bikiri itegeko, ariko bisigara ari umugenzo w'intumwa y'Imana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, bigasigara ari iby'abagore biyubashye mu bemeramana n'abandi bose bashaka kujya kure no kugerageza igitsina gabo cyangwa se no kurinda idini yabo kurushaho, aba bambara uyu mwambaro iyo amabwiriza
yaho bari abyemera. Naho iyo amabwiriza yaho bari atabyemera, iyo amabwiriza yaho bari atabyemera, ahangaha ntago bategekwa kwambara uyu mwambaro. Nta nubwo tumubwira ngo wambare bagukora icyo bashaka, ahubwo uramubwira uti uvanemo, ariko ufite agahinda kuko iyo uza kuba ubyemerewe wari kwambara uwo mwambaro, kubera ko ari umwambaro w'idini n'umwambaro w'umugenzo w'intumwa y'Imana Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama. Umwanditsi rahimahullah akomeza avuga ati walaha lubsul makhit, hanyuma umugore yemerewe kwambara imyenda idoze uko yaba imeze uko ariko kose. Indi myenda yose usibye niqabu y'uburanga, iyi ninja yo mu buranga, ibindi bisigaye byose arabyambara. Hano bamwe mu bamenyi bakabona ko ntacyo bitwaye, ari nabyo by'ukuri, ko ashobora gutwikira uburanga bwe akoresheje ikindi kitari iyi ninja, ariko icyo kintu kikaba atari burqu yo nayo imeze nka niqabu, ariko abamenyi bakavuga ko yo atari yo nayo yinjira mu rwego rwa niqabu. Ariko aramutse afite urugero nk'umwenda usanzwe mujitandiyo yarengeje ku mutwe akawunyuza no ku maso akawitwikiza n'uburanga, ntacyo bitwaye, ntago ikibujijwe ari ugutwikira uburanga nko gutwikira uburanga, ahubwo ni ukwambara niqabu cyangwa se burqu ni imyambaro. Hanyuma ikindi twavuga ahangaha nuko hari bimwe mu bibazo byibazwaho umugore kuba ashobora guhagarika imihango ye mu gihe agiye gukora umutambagiro mutagatifu. Ese biremewe cyangwa ntago byemewe? Icyukuri nuko guhagarika imihango ubusanzwe ntago ari byiza, kubera ko iyi ni kamere nyagasani Allah subhanahu wa ta'ala yashyize kuri iki gitsina gore, nacyo kigomba kuyakira no kuyishima, kubera ko hari byinshi iyi kamere ikirinda, cyaba kibizi cyangwa se kitabizi, ndavuga igitsina gore. Kubw'iyo mpamvu iyo umuntu ayifite agomba kwitwara nk'uko imeze, keretse iramutse igaragaje ko ifite uburwayi, bityo agakenera kwivuza kugira ngo ijye kuri kamere yayo. Naho aramutse abikeneye kuri gahunda ya ibada, ntago tuvuga ngo ntago byemewe, ariko nanone ntago ari byo byiza, ariko biremewe ko yabikora kugira ngo akore ibada ye mu buryo butuje cyangwa se mu buryo budafite icyo bumutwaye. Ariko hari kondisiyo imwe gusa mu bijyanye no guhagarika imihango ngo ntizaze, no mu bijyanye no gufunga imihango yari yaje kugira ngo amaraso ahagarare hanyuma asubire mu isuku yinjire muri ibada nk'abandi. Ibi bifite kondisiyo yitwa ngo bigomba kuba nta zindi ngaruka bimufitiye nyuma y'ahangaha. Iyo nta zindi ngaruka bizamugiraho nyuma y'ahangaha, nko kuba yavangavanga iminsi ye y'imihango, cyangwa se akaba yagira imihango ikabije yitwa istihadha, cyangwa se akaba yagira ubundi burwayi bushobora guturuka muri uyu muti yanyweye kugira ngo ahagarike imihango, cyangwa se kugira ngo yimure imihango ye, ahangaha iyo nta zindi ngaruka zihari, uyu nguyu aba abyemerewe kubikora. Ariko nk'uko twavuze, ibyiza kuri we nuko ayireka nk'uko yakabaye. Naho iyo bibaye ngombwa ko abantu barangiza hija yabo cyangwa se umra yabo, we akiri mu mihango kandi imihango izatinda, nta bundi buryo bwo kumutegereza buhari, cyangwa se kumutegereza bidashoboka, nko kuba yaba afite nk'itike y'indege idahinduka, cyangwa se afite itike ariko naramuka ayihinduye atari buze kubona indi booking vuba, undi mwanya mu ndege wo kuba yataha, kandi gukererwa ko birubuze kumuteza ikibazo, cyangwa se ari kumwe n'abantu badashobora kumwihanganira no kumutegereza. Uyu nguyu abigenza gute? Abamenyi bagaragaza ko uyu nguyu arifureba, akambara neza, akikwiza, akanarinda ya maraso ye neza, yarangiza agakora tawafu afite iriya mihango, cyangwa se iriya mihango irimo isohoka, kubera ko nta bundi buryo afite. Naho iyo ashobora gutegerezwa, cyangwa se ashobora guhindura urugendo rwe, cyangwa se bashobora kumutegereza bari kumwe nawe, nta n'ingaruka nyinshi zikabije zabaho. Ahangaha baramutegereza kugira ngo ave mu mihango ye, yinjire muri ibada ye afite isuku. Wabillahi tawfiq, wallahu a'lam. Subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Mwari kumwe n'umuvandimwe wanyu Niyitanga Jamidu. يا نبض الأرواح فالشكر لربي ثم لكم، لا أحصي الشكر بإفصاحي، والموعد في جنة عدن ما دمنا نسعى بصلاحي، والختم سيحوي توقيعا لخديجة بنت الصلاح، لخديجة بنت الصلاح.